Yes, mpita nangira kandi nta kindi kindangaza natinzemo. Sasa uyu nti ndahita nkora aho byihuse, reka turebe. Ndetse hari uraha avuga ati: "Uyu munsi ni umunsi ukomeye, ni umunsi w'ingenzi ku buzima bwanjye." Ariko Sonia sinakwiye kwirukanka muri koridori kweri. Sonia turatangiye. Avuga ati: "Uyu munsi ni umunsi ukomeye mu buzima bwanjye, umunsi w'ingenzi." Ese habayeho iki? Ndetse arirukanka aragenda asekurana. Ndetse aravuga ati: "Uyu munsi ndashaka kuguha inshuti rwose, twibuka ko nyikunda, imyaka yose tumaze tuziranye, Sonia." Rwose uwo muntu ashaka kumubwira ko namukunze igihe kinini gishize, Sonia. Yo, bigaragara ko ari umusore Sonia yari yarakunze. Ndetse dutangiye avuga ko uyu munsi ni umunsi ukomeye ku munsi nari narakunze. Mubwire ko mwemera. Ndetse uwo nawe aramubwira ati: "Uyu munsi ngufitiye udufoto." Dutanye na Sonia, agafilime bakise Blue Birthday cyangwa isabukuru y'ubururu. Sonia yageze hano ku ruhande. Blue anniversary. Sonia. Yes, Samusoni. Sonia ahamagara Samusoni. Arebye impano zose. Ese hari surprise ra? Sonia abaza Samusoni. Arebye hano ku ruhande akuyeho rido. Sonia yishimye disi. Agize ngo arebe Sonia, kumbe akuyeho rido asanga Samusoni yapfuye. Karabaye. Bakise Blue Birthday. Nanjye ndi Emi. Night Rich Info ninjye ubagezaho agasobanuye. Sonia yinjiye akuyeho rido asanga Samusoni byarangiye. Sonia ararira cyane. Sonia aravuga ati: "Uwo munsi nasanze ariho yapfuye." Dutangira tubwira ati: "Ni umunsi w'ingenzi ku buzima bwanjye ukomeye, ngiye kubwira inshuti ko nyikunda, tumaze igihe tuziranye, ngiye kumubwira ko mukunda, yo uwo munsi ngiye kumubwira disi nasanze aribwo yapfuye." Dutangiye episode number 1 y'agafilime kitwa The Blue Birthday. Baratwereka hashize imyaka 10, Sonia yahise yirukanka. Imyaka 10 Samusoni yari amaze gupfa. Samusoni yari yarapfuye, wari ufite telefone yamaze kujya 30, yari atarantije. Hano ku ruhande hari abaveterineri birukanka cyane. Abaveterineri hano birukanka bagiye kuvura udusimba, bagiye kureba utuntu ko twakoze impanuka kugira ngo barebe ko ikibazo gihari. Yo, ndetse disi urabona hano Sonia yarakuze. Ubuti nubwo Sonia cyakoze uratwemeje, ariko Sonia nakomeza kwitwara gutya uzaba umuswa. Batwereka Sonia uko yitwaye kare. Sonia imodoka ari mugonze aje gutabara kabwa. Sonia yarakuze, yarangije kwiga. Ati: "Sonia, ariko uzi ubwoba twagize." Ni mugenzi we Kenita ariko mubwira. Kenita ati: "Sonia, twagize ubwoba cyagiye ugiye gutabara iriya mbwa." Sonia ati: "Reka sinatuma babigonga." Arebye hano abona baramwandikiye ati: "Birthday." Ati: "Birthday ni iki?" Tujye umenya ko isabukuru iri mu mwaka. Sonia ati: "Nyamara mwana biba birenze." Uwo ni mushuti we. Ati: "Ese ababyeyi bawe bameze neza?" Ati: "Bameze neza kurusha uko njyewe meze." Ati: "Barandusha ubuzima." Ka Sonia disi kaba kisekereza. Ati: "None se mushuti wawe se June imeze gute?" Ati: "Nawe ndimo ndapanga kujya kumureba nijoro." Yo. Ati: "Ndetse urabizi ko sogokuru nawe yapfuye." Ati: "Nta kibazo, nanjye mufate nkaho ndi bube mari." Soni Miami ndaza kongera nguhamagaye nta kibazo, ko nta gashuti kita Miami. Ako kanya hari yazaga. Bakise Blue Birthday. Episode ni iya mbere tangiye, uri kumwe na Night Info. Following nimba wumva nta kibazo, wowe nkurikira witonze nibwo dutangiye. Ati: "Ese yakindi nkuko uribuka umusore wazaga Sonia?" Ati: "Ese nawe wabaga dutwinge muri iki kigo?" Ati reba ukuntu harebye, reba ukuntu isi ureba, reba ukuntu hasa, bereka ko ari ahantu hazi byinshi. Njye mbasha kubona umuntu nkamenya ibintu muratekereza. Sonia ntaho yagarudiwe, ati ngiye, ati nawe ntaho yasoreje amashuri. Cyakoze hano umuntu ahageze atekereza ko kuri ubu rwa mbere urabizi mu mashuri wasanga ndakiri gutekereza. Sonia ati ah njye ntabwo kiri gutekereza. Graduation ijya kuba njyewe nari ndimo hano. Ariko bano bashuti be basigaye bakorana ahantu nyine bakora ibintu by'ikiveterineri, ni abaveterineri batabara utunyamaswa twagiye dufatirwa mu mutego, utugiye kugongwa, uturwayi n'iki n'iki. Icyo bita animal rescue center. So nageze hano ku ruhande mfite ibintu yibuka disi, aritegereza cyane, arareba, hari uwo bagwaniye agakamera akomeza kureba. Ninjye gufata ifoto ngo atange gusubiza, navuze ngo oya. Aramubwira ati noneho mfotora rero, ati hari ikibazo gihari, ati oya wowe mfotora. Ati se ubundi ko ushaje wajya utiza abandi bakifotorera. Hehe! Ati mwana, ati nimushaka gutongana mugende higirira murusakuriza. Baratubwiye ngo twegere imbere turi gusakuza. Sonia nibyo ari kwibuka, ati ariko se mwana mufashe ifoto imwe byatwaye iki? Ati mwana byatanga fotora abantu bo muri iki kigo kugira ngo mufotore. Karitega kari kaguye ni ka Sonia. Oh disi barareba n'akana ko mu jisho roro. Episode ni iya mbere. Mbibutse kandi nanone ko uyu mukobwa ni ibintu rimwe rwibuka. Imbere ya kantine muri romantike koko gutya ko imbere ya kantine. Sonia ati ese ibyo bya romantike mubikuye? Ati ese ko ujya nkaho utanshaka? Ati none se ngenda gushaka. Nanjye gasimba nkukeneye. Nanjye ntabwo nakunda umusore uteye nkawe, nta n'isoni. Abantu bivugisha gutya ruba rurimo ariko ruba rurimo. Sonia disi ni ibintu rimwe aribuka, abandi bana bakoma amashyi. Sonia hano hahoze kuri kantine. Yo Sonia, Sonia yaraje aratambuka disi akomeza kuza arareba, aritegereza, aratangira ati abona kumwe na mushuti we disi. Ati buri munsi uko ajyaga amubwira ati ndumva nameze neza. Ati se ubundi kuki uriya musore umuvugisha neza ni ukubera iki? Ati cyangwa ni uko mwemera. Nakakwa nigira umwana mwiza, Mana y'isi n'ijuru. Iyo mugeze imbere nshiduka namushihuye namubwiye nabi. Ese wakumva umerewe ute nk'umusore muto avuga ko ukunda, njye nahita nemera andusha imyaka 10 yose. Ese wowe wazagiye ukamubwira? Si uzi ko mfite sheri nawe washatse umusheri? Abana b'iki gihe mu mashuri babiga muri za nanazi ishati mfite sheri nawe wazagiye ukamubwira ko nawe ugashaka sheri. Tijya naba nsebye disi, oya naba nsebye. Yari afite umusore yakundaga disi, ati we gerageza utazicuza mu nyuma, ahazaza hawe ushobora kuzabyicuza. Ndetse disi Sonia ni ibintu yenda yibuka disi yageze muri kino kigo, amagambo nawe yabwiraga mushuti we bari kuri kantine, urabona akomeza kuza yirukanka disi. Yo yibona mu myaka 10 ihise disi. Katurebe yo Sonia. Akabwa yaje kureba kakomeje imbere, yumva bamwe kumuhona imigara ati Sonia. Sonia yumvaga umuntu amuhamagara, yo yibutse ko hano yahize. Iyo tugitangira episode ya mbere mwamwe baza uko bizagenda, na info naje nje cyo gusa ni ugufollowinga ugakanda share na comment nimba iyi filimi rwose ndabizi ko izakuryohera ni ukuri. Dore ngiye kuyikora kandi nzi ko nzayirangiza neza. Hano Sonia akomeza kwibuka, arimo aribuka disi nk'aho ahari. Ese Soni, nzakwigisha ndakubwira ngo wumve, niba utabishaka uzareke kunyigisha. Yabaga kumwigisha uko bafotora bitewe n'amafoto ugiye gufata, uko ibintu byose bigenda. Ariko Soni, nzageze ryari kumwigisha ibi bintu koko? Ubu ntabwo ureba wafata amafoto 25 yose. Ati ngaho nakwigishije, ngiye gukomeza ngore, ngaho utaha. Ese kuki uri purintinga amafoto uri wenyine? Ati mba mushaka gukora njye nyine, mba numva nshaka kubikora njyenyine. Ushaka kumfasha? Ushaka kumfasha? Dore iyo mwegere ukuntu igitima gitera cya Sonia. Sonia ati njye ndashaka gufasha nta kindi. Ariko se mba numva ngiye basi nakaza nkagufasha basi, nose dutandukaniye he? Ati rwose njye mba numva ndi umuntu usanzwe kuri wowe. Umuhungu wese yewe sunguca we ni mwiza kukurusha. Ashiduka noneho yongeye kuvuga ibintu bidahura. Urandeba iki se? Koko se ni ukuri? Iki nyine ubona nyine ukabona nyine andenzeho birenze. Yewe kuvuga mugenzi we arakurenze nyine ni mwiza, ni umuntu mwiza, ntareba irye. Umusore ararakara, umva Soni, iki se? Niba umusore ari kwibuka, ese njyewe ntekerezaho iki? Ushatse kuvuga iki se? Wowe nyine uri inshuti yanjye kandi uri inshuti nziza, nyine nkuhorane ndi inshuti. Ariko uyu musore yari yamukunze, yarakunze Soni, yaramupofotse. Ngaho byihorera, ngaho byihorera byitaho. Ariko se Samusoni arigendera, Samusoni se yigendera. Soni yaje akurikiye, twibuke ko Soni ari kwibuka, iyo nabyo ari kwibuka. Yewe Soni ari kwibuka disi, arongera akibuka umunsi yaje kumubwira ko amukunda, ko amwemera. Niba ufite umuntu ukunda, jya umubwira ko umukunda mbere y'igihe, jya umubwira ko ukunda umuntu agihari, kuko urabona Soni ntugakererwe kubwira umuntu ko umukunda. Soni disi yari ari kumwibuka, ahageze disi arabibona disi bikuye mu maso. Ese Samusoni yishwe n'iki? Samusoni ni iki cyamwishe? Icyo ngusaba ni ukora subscribe, ni Blue Birthday, byose uzabisobanukirwa. Tumaze kumenya Sonia na Samusoni, abana bato tugenda tubamenya. Hano disi twubakiraga mu modoka, uyu ni Sitini n'abaveterineri bakorana, aho twari kugenda bashyira mu modoka, ni ya timu ye disi y'abaveterineri muri Animals, bataba utunyamaswa, udusimba n'uduki. Ndetse baramwandikiye ati tuze guhura kandi ntuze gukererwa. Arisetsa njyewe ibyanjye ndabishoje, sha tugize umunsi muremure pe, tuzahure ejo tunaniwe. Karangije kwiga ka Soni tukajya kwiga ka veterineri, karatambutse karaza disi, kaje kureba wa muntu wakandikiye ngo tuze guhura. Yo komeje araza ati aravuga ati iyi shopu na n'ubu iracyafunguye? My God. Arebye ubona utuntu tw'udukamera, udukamera twinshi rwose. Ati ibi se ni ibiki kandi? Ati ibi se ni ahantu mbizira? Ni apareye. Ageze no ku ruhande yaje kureba umusaza uhakora. Arebye apareye abona ahantu ayizi, ubona asa nk'uyizi. Aritegereza Samusoni. Umusaza ati ndakeka iyi apareye ntabwo ari iyawe. Ngo iki? Ngo njyewe ndi inshuti ya nyirayo. Uri inshuti ye? Sha nuri akana keza sha. Okay sawa, noneho sinya aha ngaha nta kibazo. Sinya aha ngaha nta kibazo, sinye ko uyitwaye. Maze yandika izina rye ko yitwa Sonia, arasinya ko apareye yayijyanye. Tuhageze amafoto yo ahagana he? Amafoto 9 yonyine niyo yatinze, ibindi birashaje. Ati urumva ni amahirwe kuba yarabashije gupurentinga amafoto 9. Ni umusaza ubivuga ati ahangaha se 90,000,000, 90,000,000. Umusaza araseka ati ndakubeshya hata nawe 90,000,000. Sasa Sonia yaje kugatwa apareye. Noneho iyi ni apareye y'uwo musore Samusoni yahoze akunda. Noneho udufoto yasize ni udufoto 9 duhura n'9000, bivuze ngo ifoto imwe ni $1000 Yo Sonia yaraturebye atwitegereza adukora, agakomeza kureba disi. Yo komeza kwitegereza muze arimo aramugurisha udufoto ati ni 9000 turore. Oya akira amafaranga asigaye. Urakoze urakoze urakoze. Ni muzehe. Muzehe kugura twa dufoto na apareye y'uwo musore aramubwira muri banki kandi witonde bitware neza. Muzehe disi yicuza twa apareye twa okaziyo bagenda tugura hirya no hino. Ngo buretse hano hari iretere, uwo ni muzehe, kumbe hari irete kurete ni iyande rete imeze gute noneho katurebe. Tiwasanga ni rete adashaka no kuyisoma. Uwo ni muzehe wanasanga yanabyicuza wenda mutese iyi rete iri mu iki? Irete iri mu iki? Muzehe yahaye Sonia apareye, iyi rete ntabwo yayimuhaye. Iyi rete iri mu iki? Yanditse mu iki? Amaso kuri ekara, amatwi kuri Network Info. Mbere y'uko uzimya banza utange icyifuzo. Izo ni za nshuti ze zibwiye ka Sonia disi karahumije kabanza gatanga icyifuzo, kazimya buje ka Sonia. Happy birthday to you mushuti wacu, happy birthday. Bareganye oh. No twagiye tubona amasura yabo bose bareganye ko batashye kare se. Ibi namaze igihe kinini nabikora. Ati ko ndetse baba bari kumubaza ati ese ku ishuri byagenze gute, utunyamaswa ni tungahe, n'iki n'iki disi. Sonia ati ni gatoya ariko sha karirukanka, ni agakara ahantu hose, ni agakarayongwe ni agakarayongwe. Akanyamaswa nafashe ni gato shaho ni agakara, ati ni agakarayongwe. Kuki utubwira ngo sorry bigenze gute? Kutubwira ngo sorry. Sonia imyaka 10 yose ishize ntabwo ajya gupfa guseka, ntabwo nabyizeye kuri guseka. Ese ubundi ni ukuri iki bikoze byagenze gute? Ko atari umuntu ujya kubura control muri emotion ziwe. Batangiye guhita baganira ko umushuti wabo Samusoni wapfuye niwe mubaganiraho. Ese ni njye byacanze gusa mwebwe ntibyabashanze? Ni ukuri iki yiyahuye? Ni ukuri iki yiyahuye? Ni ukubera iki? Byari amakosa yanjye. Sonia yahise avuga ati ni amakosa yanjye ko yariyahure, byose ni ukubera njyewe. Wa muhungu yakundaga yagiye kuvuga ko akunda, none batangiye kubiganiraho. Ati kosa nta kimwe mwumvamo, njyewe mba numva njye sinzi ukuntu mbyumva. Kugira ngo yiyahure hari umuntu uba ubizi w'inshuti y'umuntu ubizi ko umuntu ntabwo yapfa kwiyahura gutyo gusa. Ariko Sonia aravuga ati impamvu yiyahuye ni ukubera njyewe. Ese kuki Sonia ari we wishinja ko Samusoni yiyahuye? Sonia hagarara. Erega ameze neza nta kibazo. Sonia afite n'umutaka utaza gutoha cyangwa utaza kunyagirwa. Turakoze. Yo Sonia disi bamuhaye umutaka utaza kunyagirwa. Kuri uwo musore ndi kubona areba nk'umuntu waguyemo, imvura ni nyinshi. Imvura ni nyinshi, Sonia arataha bamuha umutaka gutaha yivugisha ati ese hahise bigaragara ko nigeze menya uburyo wari uteye cyangwa agahinda wari ufite, sinigeze mbyitaho, sinigeze mbimenya, narirengagije, nigize agashwi ndakabya. Ni Sonia ubivuga, mama Sonia ataha mu mvura disi agenda abivuga. Turiya musore disi ko yiyahuye kandi bari inshuti, sinakwibutse sinigeze menya uwiriwe. Ati basi nza kukumenya nibura, cyangwa basi nkakwitaho byibura burenze. Ese Ese basi kuba ukiri muzima? Niko ari kwibaza Sonia disi. Ese iyo nkwitaho nkamenya buri kimwe, kila kintu cyose, buri kintu cyose kuri wowe, buri ntambwe yose uteye nkagukurikira, ese basi kuba ukiriho? Sonia yaje hano ku ruhande kure amafoto, arareba udufoto disi Samusoni yasize afotoye anatwempurimye yo. Komeza kureba, Sonia akomeza kwitegereza disi yo, agafoto yaramufotoye arakabona. Sinari nzi ko nibagiwe ahahise, ariko bigaragara ko nigeze nibagirwa, n'ubu ngubu ndacyabyibuka. Igihe cyose nkutekereje ndakwibuka, nta nubwo njya mbasha kwifata ndarira. Sonia nibyo yari kuvuga areba udufoto. Sinjya mbasha kwifata ndarira iyo igihe cyose nkutekereje. Yo, Sonia disi ararira akihanagura iyo atekereje Samusoni. Se nawe hari umuntu utekereza ko ukarira? Yo, hari ijwi yumvishe. Yo, ya lettre, ya lettre, kumbe ya lettre yayizanye. Wa musaza ngo nawe, ariko Sonia yayizanye. Hari ibyo yatangiye gusoma rero. Bite Sonia, ni njye mushuti wawe Samusoni. Ni ibyo biri mu ilettre. Yabonye ilettre zamwandikiye. Twe twabaye inshuti imyaka 10 yose. Ati ndabizi nuyisoma uri buze uvuga ati iki se cyanditse ibiki, ariko mfite impamvu zo kuyandika. Ati kuko ntabwo nkomeye cyane ngo mbe nabikubwira. Buriya rero nuko ubibona nuko utanze ndafuha. Ati nta nubwo ndi karume nkuko ukeka ko ndi karume. Ati njye ndisekera, njye ndavuga. Yo, Sonia, ni amagambo amwandikiye mu ilettre. Yo, yerekana n'ukuntu yamusanze agenda mu mvura, amubwira ati ngwino twigendane. Yakomeje yandika ibaruwa ati ndahangayitse. Ati njya ngira ubwoba ko utakunda umusore umeze nkanjye. Yo, Sonia we, ati ni ukuri ndakwemeye, ati ni ukuri ndagukunda. Sonia ndagukunda, ese nawe urankunda? Ndagukunda kandi binarenze. Yo, Sonia gusoma ya baruwa yari yaranze kuyimubwira. Sonia yakomeje yigira akagozi yanga kwiyereka ko amukunda. Yo, Samusoni ndagukumbuye birenze. Karasomye ibaruwa disi, karangije kararira ka Sonia. Ati Samusoni, ndumva nshaka kukubona niyo byaba inshuro imwe basi nkakubona. Yo, icyo nicyo cyifuzo. Kumbe ifoto irimo irashya. Dore ngo amatariki arasibangama ku ifoto irimo irashya. Karabaye. Amatariki arasibangana. Sonia yarasinze. Dore ahantu yakangutse ari karabaye. Yakangutse yisanga mu kwa gatanu tariki 13, 2011. Sonia yakangutse yisanga ya foto ikimara gucya. Sonia yahise asubira inyuma, ya foto yamaze gucya Sonia ahita asubira inyuma, aribaza ndimo ndarota cyangwa? Arangije mu kureba ku ruhande abona wa musore ya dore abonye first love, urukundo ngo urabona Samuso atambuka. He, yibajije ibimubayeho biramucanga, yibaza uko bigenze, nawe aravuga ati nsubiye ahahise. Tuba dukumbuye na episode ikurikiyeho. Ciao ciao.